Bakunze filime nyarwanda, Intimba ya Love ica kuri YouTube channel yitwa Jojo Films igarutse mu isura nshya. Ibintu ni moto moto. Ngira icyo nongera kumena, ngira icyo nongera kumena, ngira icyo nongera kumena, ngira icyo nongera kumena. Nyuma y'uko Aline ndetse na Mama Shema bakuze Mama Lavi, ese urukundo rwa Lavi na Shema rwaba rujemo agatotsi, ko bavuga yuko urukundo rwabo ntacyabatandukanya? Nzajya kwihorera iki? Mama wakubiswe nani? Nyuma y'uko Ganza atweretse umukunzi we, yaba agiye gukora ubukwe mbere ya mukuru we Shema? Ese abantu bose bagwemukiye, icyiza ni ukubajyana mu butabera cyangwa ni ukubaha imbabazi? Ni iki gikwiye? Ntazongera gusubira mu byo nakoraga kubi, ntabwo naguca. Aline, icara n'inzoga. Manu byimazwe, urakabyara ubundi icyo nicyo ashaka kumva cyonyine. Mbese kubera iki? Nise mbyemeza, ntabwo bavukana. Ntukikwe n'iyi filime iri guca kuri YouTube channel yacu nk'ibisanzwe yitwa Jojo Films. Manuka muri comment, ni comment ya mbere, uyikirikeho ugere kuri YouTube channel yacu, ukore subscribe, ubundi ukomeze uryoherwe. Intimba ya Lavi icyo buri munsi. Sinzi byinshi, kandi ikindi mama ukuntu ameze, we ntashaka kuva hano, ngo ntabwo ashaka kuva mu mitungo ye. Rero ikintu numva cyabaho ni uko wowe na Camarade mwakwifata mukarekura umuze, mukamutwara atabizi, akagenda abishaka atabishaka, kubera ko nimureba baramupfira mu biganza. Nanjye numva reka noneho mbwire Camarade yarasohotse gatoya. Natwe ntabwo biba bikoroheye iyo bwije, ariko tujya kurara mu nzu, nawe tuba twahunze ndetse kese yanjye yacu ntabwo uyizi. Ndayizi. Yanjye zose uri wenyine. Ndi jyenyine. Natwe nyine ni ku manywa tuba twagiye, nijoro tukajya tukarara mu nzu nyine, kubera ko tuba tuzi ko bazigema badashobora kuza nijoro. Camarade rero hari rimwe na rimwe bari gucunga hanze, niwe njyanye. Ubwo rero reka nsohoke mubwire ko hahabutse ikibazo. Ndakwinginze mumfashe, murabizi aha ngaha nsa nkaho mari jyenyine na Miragiza twari turi kumwe, urumva ararembye. Nimutinda aramupfira mu biganza. Mba ndaje dushaka ukuntu tumukura aho ngaho tumujyane kwa muganga. Ni ukuri mumfashe, mumfashe. Washatse kumuha imiti? Emi. Ubundi kanya urimo urakeka ko yaba arwaye? Rero ngenda atekereza ko bashobora kuba baramuroze kubera ukuntu ameze, ntabwo ari ubundi burwayi. Akantu kose umuhaye arakaruka, aririrwa atakaravuza induru. Simbizi, abanyantambara yaba murumuna yaba iki bose, hari n'undi murumuna we. Ndakwinginze please, mukore uko mushoboye kose. Umva, ayo ni amakuru mabi kabisa. Reka mbwire Camarade, reka dusohoke mbwire Camarade. Sawa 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 me. Wawe. Mami bajye, mami bajye, sinumva uyu mami bajye, mami bajye hano ese nijoro none se uyu. Bakunzi b'inzira n'umusanzu bashuje muri riri hose, nkomeje kunakanga ibintu biturutse, nkomeje kubona yuko anga ibintu bigiye kuba byahindura isura, ndetse Mama Iribagiza amajije kuba yarogwa. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite, ko benshi musigaye amatsiko, ndetse benshi musigaye mufite ubwoba, muvuga ati noneho karabaye, Mama Iribagiza agiye kuba yapfa? Ndabizi ko nawe byaguteye ubwoba, ndetse nawe byaguteye agahinda gakomeye cyane, gusa ngiye kuba nakumira amatsiko kandi angiye kuba nakubwira ibigiye kuba byakurikiraho byose. Nibageze aha ngaha bwa mbere, nyaboneka ndagusaba gukanda subscribe, ukajya no muri comment ukabasha kuba watubwira uko ubyumva, kugira ngo dukomeze kugenda tugana kandi dukomeze kugenda turebera hamwe ibigiye kuba byakurikiraho byose, dore ko ari benshi mwasigaranye amatsiko. Ariko mbere yuko nkomeza, ndagira amazi babwire amakuru mashyashya, inkuru nziza cyane, inkuru nziza ku muntu bita Iribagiza. Mwamenye cyane nka Iribagiza, mumumenya muri ino filime z'umusoro, ndetse benshi muranamukunda cyane. Dore ko bamwe mukimumenya mwamumenye ku izina rya Alphonsina, yamaze kwibaruka umwana mwiza cyane w'umukobwa. Ndagira ngo nawe ujye muri comment rero umubwire ati congratulation Iribagiza wacu, congratulation Alphonsina wacu, kugira ngo nawe twereke ko wishimiye yuko yamaze kuba yakwibaruka umwana. Umwana mwiza cyane, ni umwana w'umukobwa usa nawe cyane. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Twikomeje twiganira. Ako kari agaciye ngira ngo mbanze mbabwire n'ukuntu ibintu bimeze aho, kuko nababwiye yuko ibintu byinshi cyane nzajya mbibabwira, ndetse nzajya mbabwira n'ukuntu abakinnyi b'inzira y'umusaraba byinshi cyane nzajya mbibabwira. Rero nyaboneka, niba ushaka kugira ngo uzajye umenya amakuru menshi ajyanye n'ibyerekeranye kuri filime Inzira y'Umusaraba, ndetse n'abakinnyi bayikinamo, nta kindi kintu usabwa, ni ugukanda subscribe, ubundi ukagera muri comment ukatubwira uko ubyumva, kugira ngo ibintu bikomeze kugenda biryoha, ndetse dukomeze kugenda tuganira kuri ino filime Inzira y'Umusaraba. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? N'amatsiko ni menshi, n'amatsiko yakurenze, wasigaye wibaza ibibazo byinshi. Gusa ngewe ngiye kuba nakubara amatsiko, kandi ngiye kuba nakubwira ibigiye kuba byakurikiye byose. Niba ugeze aha ngaha bwa mbere, icyo gukora urakizi, ni ugutera agatebe, ubundi ugatega amatwi, nkabasha kuba nakubwira ibigiye kuba byakurikiye byose, kugira ngo nawe ubashe kuba wasobanukirwa, ndetse ubashe no kuba washira amatsiko, dore ko mubashije kubona ko mama Iribagiza nawe atameze neza. Mama Iribagiza agwaye, arembye. Ngira ngo mubonye ko ahangaha bita Kanyana nawe byamutegwa, ndetse Kanyana byanamurenze, ndetse Kanyana yahise agira gutya agahamagara Emera, akamubwira yuko mama Iribagiza agwaye, ndetse mama Iribagiza ashobora kuba yanarozwe. Se noneho bigiye kuba byagenda biteye? Mama Iribagiza ari bwaze kuba yakira buno burozi? Nawe ubwoba ni bwinshi, amatsiko ni menshi, byakurenze, byagucanze. Gusa ahangaha mugiye kubona ko noneho ibintu bigiye kuba byaryoha, mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane, ndetse ibyo benshi mufite amatsiko, ndetse ibyo benshi mumaze igihe kirekire mushaka kugira ngo, ndetse ibyo benshi mumaze igihe kirekire mutegereje, mugiye mwatangira kubibona. Mugiye kubona ko ahangaha bita Rugegwa nawe ibyo bigiye kuba byaragiritse, na Fabiola nawe ibyo ari gukora byose agiye kuba yakugwa n'isoni. Se noneho biraza kuba byagira bite, ko twamaze kubona ko ahangaha bita Cyusa nawe akomeje kwehakana Iribagiza, ndetse Cyusa akomeje kuba yakora amakosa akomeye cyane, ndetse Cyusa akomeje kugenda yereka Iribagiza ko atakimukunda? Ngira ngo ko ahangaha bita Iribagiza abwiye Cyusa ati: "Ndagira ngo umfashe, niwe muntu wenyine nsigaranye, ndagira ngo umfashe umpe amafaranga mbashe kuba navuza mama wanjye." Gusa abonye ko ahangaha bita Cyusa yamubereye ibamba, ndetse Cyusa yakomeje kumwereka yuko atakimukunda, ndetse Cyusa yakomeje kugenda amubwira amagambo mabi cyane amukomeretsa. Ese noneho bigiye kuba bijyanye bite, ko twamaze kubona ko ahangaha bita Sylvie nawe yahise atabara hafi, ndetse Sylvie akabwira Iribagiza yuko agiye kuba yamuha amafaranga, ndetse buri kimwe cyose akeneye agomba kuba yakimuha? Ngira ngo wese ubona ko ahangaha bita Cyusa nawe isoni zahise zimwica, ndetse Cyusa yahise abura aho akwigwa, kuko yaramaze kuba yasiba, yaramaze kuba yakwirya kuri Iribagiza. Gusa Iribagiza nawe yahise amwereka yuko atakimukeneye. Se noneho bigiye kuba byagenda bite, ko ahangana avuga ko bita Cyusa nubwo ari gukora ibi byose, nubwo Cyusa akomeje kugenda yereka Iribagiza imico ye ya nyayo, ako mwamaze kubona ko Iribagiza nawe yamaze kuba yahomaka? Ese umunsi Iribagiza yeretse Cyusa ko areba, bizagenda gute? Nawe amatsiko ni menshi, nawe urabyibazaho cyane, ukavuga ati: "Noneho bizagenda gute, ko bizaba ari umuto, ko bizaba ari umuriro?" Ako Cyusa ibyo yakoze byose ameze nk'uwo yerekanye uwo ari we wa nyawe, cyane yuko navuga ko Cyusa ameze nk'uwo yari yarahishe imico ye, ndetse atari yeretse Iribagiza imico ye. Gusa navuga ko Iribagiza ubu ngubu azi Cyusa babanaga, azi Cyusa bakundanye, azi yuko Cyusa atagize anamukunda, ndetse ngira ngo umenye ko Cyusa yazaga akabwira Iribagiza ukuri, akamubwira ko atigeze anamukunda, ndetse anamutera umwaka. Ngira ngo ubonye amagambo Cyusa yagendaga abwira Iribagiza mabi cyane amukomeretsa, ngira ngo benshi byaranababaje, ndetse benshi binabatera agahinda kubona Cyusa ari kubwira no magambo mabi Iribagiza. Ese noneho bizagenda gute, kanga mumaje no kubona kanga bita Isimbi nawe yamajije kuba yakora icyo twakwita nk'amahano, yamajije gukora icyo twakwita amakosa akomeye cyane, dore ko benshi mwagiye muvuga ati: "Isimbi, ibintu wakoze ni ibiki? Isimbi, uradutengushye. Isimbi, udukoreye ibiki? Noneho ko Isimbi utubabaje cyane." Ndabizi ko nawe byakubabaje, ndetse nawe byaguteye agahinda kubona ibintu Isimbi yakoze. Gusa mugiye kubona yuko ahangaha uwo bita Shitani nawe watwaye umwana wa Isimbi nawe agiye kuba yatabwa muri yombi, ndetse ahangaha navuga ko bita Isimbi nubwo yajyamanye n'umugabo ngo ni Shitani, azi yuko agiye kuba yama umwana we, cyane ko navuga ko Shitani agiye kuba yakwigendera. Ese noneho biraza kuba byagira bite, ko mumaje kubona ko n'umukobwa nawe yabwiye Isimbi ati: "Nimba waryamanye n'umugabo wa mukuru wanjye, nimba wagize gutyo ugakora ikosa rikomeye cyane ukaryamana nawe, nta na rimwe nzigera nkubabara, kandi ndamuka mbimenye uzahita nawe uva ahangaha, kandi mukuru wanjye aramutse abimenye wahita ubona we wanjye, wahita ubona ko ari umugome." Ese noneho bizagenda gute, ko navuga ko bita Isimbi nawe yakoze ikosa, ndetse Isimbi yahemutse? Ibaze ko uyu ni umugore yamugize gutya akamucumbikira, abandi bose bamwanze, yirutse za Nyamirambo, akazamuka akamanuka za Nyabugogo ari gushaka ahantu ho kuba, gusa abantu bose bamwangiye, bari kumubwira ko ari umutekamutwe. Gusa n'umugore akamubona, akamugira impuhwe, akamwakira. Gusa mumaze kubona ko Isimbi nawe yamaze kuba yamutengwa. Gusa ntabwo navuga ko ikosa ari irya Isimbi, gusa Isimbi nawe yari gutekereza kabiri mbere yuko akora ibi byose, akamanza wenda akabaza n'umugabo, akamubwira ati: "Ese mbere yuko ndyamana nawe, manza unyereke umwana wanjye, manza unyereke nimba koko umwana wanjye ari muzima." Wenda Isimbi akamenya n'amakuru yuko umwana we akiriho. Ese noneho bizagenda gute, ko Isimbi ashobora kuba yakoze ibi ngibi atanazi yuko n'umugabo ashobora kuba yanagurishije umwana, cyane ko benshi mubizi yuko n'umugabo akora human trafficking, acuruza abana, acuruza impinja, akora ubucuruzi bw'abantu, gusa abana b'impinja batoya cyane? Ese navuga ko, ese namwe muri gukeka yuko umwana wa Isimbi nawe ashobora kuba yaragurishijwe nawe? Amatsiko ni menshi, gusa mugiye kuba mwasobanukirwa, byaboneka mugiye kuba mwasobanukirwa. Agace kagiye kuza ari uburyohe, ndetse kagiye kuza ari uburyohe gusa, dore ko benshi mufite amatsiko, benshi muri kubyibazaho cyane. Mugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byajya, ndetse ibintu bigiye kuba byajya ku murongo, dore ko ino filime yacu noneho igiye kuba. Yaryoha cyane. Nkomeje no kubona ko Rugemwe nawe akomeje guhiga Kamarade ndetse na Emile, akomeje kubashakisha cyane ndetse akomeje kubahigisha uruhindo cyane, yuko navuga ko Rugemwe afite umujinya ndetse n'uburakari, ndetse Rugemwe ashaka kuba yakwihorera ku byo bamukoreye. Ngira ngo wabonye ibintu Kamarade ndetse na Emile bamukoreye, ngira ngo wabonye ukuntu bamufashe bakamukubita umutwe bakawasamura bakawugira nk'igihaza. Aha rero navuga ko ahangaha uwo bita Rugemwe nawe akomeje guhiga Kamarade na Emile kugira ngo abashe kuba yabihoraho ndetse abashe no kuba yatwara Anita, kuko murabizi neza ko bita Arewe nta bintu by'imikino, ndetse Are yabwiye Rugemwe ati: "Nindamuka ntabonye Anita, nindamuka Anita atabaye umugore wanjye, muzampa amafaranga yanjye, nimutayampa mwese nzabica, ngiye kwitanga kuri gereza mfungwa, ariko nzi ko mwese nabica." Se noneho bigiye kugenda gute ko Rugemwe nawe akomeje guhigahiga Kamarade ndetse na Emile kugira ngo abashe kuba yabafata ubundi abake Anita? Ese noneho bizagenda gute uru rugamba Rugemwe arimo azabasha kuba yarutsinda? Dore ko mwaje no kubona ko Rugemwe nawe yamaze gupanga, avuga ati: "Ngiye kuba nagerageza mpangane na Are mbere yuko anyica, ngomba kuba namwica nkamubanza." Ese noneho bizabasha kuba byamuhira cyangwa Are niwe uzica Rugemwa? Nawe amatsiko ni menshi. Nababwiye ati filime yacu igiye kuba yaryoha, filime yacu igiye kuba byagira ibyo cyane, ndetse benshi mugiye kuba mwatangira gutungurwa cyane n'ibintu mugiye gutangira kubonamo, dore ko abiteguye guseka mugomba kuba mwaseka, abarira murire, kuko mugiye kuba mwabona ko ibintu bigiye kuba byajya ku rundi rwego, ndetse ino filime igiye kuba yaryoha cyane. Mbere yuko dukomeza, ndagira ngo mbanze nkwereke agafilime keza cyane, ubu nze nkubwira agashya kabashije kuba kaba ubwo ino filime yari iri gukinwa, ndetse mbashe no kuba nakubwira ikintu cyabashije kuba cyatabara mama Iribagiza, kuko benshi mwasigaranye ubwo ndetse benshi basigarana agahinda yuko mama Iribagiza agiye kuba yapfa. Gusa ngiye kuza mbabwira ukuntu byose bigiye kuba byagenda. Nyamuneka rero ndagira ngo mubanze urebe ino filime. Official ni banger after banger, twabazanye filimi y'akataraboneka mu Rwanda, Iyo Mbimenya series. Wani ni umukobwa mukuru w'umuryango ariko ukennye, abayeho na mama we na murumuna we gusa. Ubuzima ni indorerwamo. Ariko Shira. Ubuzima buragoye, amashuri ni nk'inzozi kubera ubushobozi. Ese navukiye? Wani yafashe icyemezo cyo gushaka akazi mu mujyi kugira ngo murumuna we yige, gusa icyo atamenye nibwo urugamba rutangiye. Ko ageze mu rugo rushya agahura na Moni, umukobwa w'imyitwarire mibi gusa, nta kindi amukorera usibye kumutoteza. TikTok imaze gutwara abantu uruhande. Isoni. Mama, bintu wagiye ihangane byige uyu munsi nyine. Nakwiye Gisubizo. Mpa amahoro. Ubona igisirikare. Umva, toka. Hashize igihe wanahuye n'umukunzi we wa kera, ariko Moni nawe aramukunda. Ubu ni haba hagiye gushya. Nimba niyo minzani yawe wirirwa undatira ibintu byawe undatira, nzumva n'akadomo kamwe hari uwo wabibwiye muri uru rugo. Nubwo yaza nakubwire, nubwo yaza akitwara gute, ibyo yakora byose buriya. Wani ubahanganye n'ibigeragezo byose, urukundo, ubukene ndetse n'ubuzima. Ibintu uko bikomeje kuba danger, Wani azatsinda ibigeragezo byose, urukundo rwa kera ruzagaruka, Moni azatsinda, Wani aragenda, ariko se bizarangira gute? N'undi wahaye. Kurikirana filimi Iyo Mbimenya kuri Wani Official, kuri subscribe itazagucika, cyangwa uri muri comment ya mbere twayipininze. Bigiye kugenda gute kanga rukomeje kubona ko Iribagiza nawe akimara kumva ko byabaye kuri mama we, ndetse Iribagiza akimara kumva yuko mama we nawe yagwaye, ndetse ameze nka yagwaye nk'uko Rurangirwa yari agwanyira, gusa ubona ko hanga bita Iribagiza yahise avuga ati baramuroze, bashaka kuba bamwica, uburozi bamuhaye bumeze nk'ubwo bahaye Rurangi. Gusa noneho nicyo kiri bwaze kuba cyatabara mama Iribagiza? Dore ko mumaze kubona ko kanya nawe yahise agira ubwoba, yahise atangira guhamagara Kamade ndetse na akababwira ati: "Mudufashe, mama Iribagiza ameze nabi, mama Iribagiza aragwaye, ishobora kuba yanarozwe kuko yagwaye nk'uko Rurangirwa yari agwaye." Angira ngo usubone ko hanga Kamarade ndetse na Emile bose bamubwira ati: "Kurwara aho ngaho ntabwo bikunda, ahubwo tugomba kuba twaza kumutwara." Ese noneho bari bwaze kumutwara babashe kuba bavanga Rugemwe mu mahoro? Atwo twabonye ko Rugemwe nawe ari kubahiga, ndetse Rugemwe ari kubahigisha uruhindu cyane, yuko Kamarade ndetse na Emile bamaze gukora udushya twinshi, ndetse benshi mukomeje kugenda mubishimira cyane, ndetse benshi mukomeje kugenda mubaha amashyi, muvuga ati: "Kamarade na Emile muri abagabo, murashoboye." Mukomeza kugenda mutungurwa n'ibintu Kamarade ndetse na Emile bari gukora cyane, yuko baje ahangaha kwa Rugemwe bagafata Rugemwe bakamukubita umutwe bakawumanyura bakawugira nk'igihaza. Angira ngo ko Fabiola nawe bamukubise akaboko kakagira nk'igipapuro. Igipapayi cyakubiswe n'inkuba. Ngira ngo ibyo byose mwagiye mubibona, ndetse benshi biranabashimisha cyane, ndetse benshi muranaseka cyane. Aha rero nicyo gihe ngo bongere bagaruke aha ngaha kwa Rugingo, ubundi bongere batange isomo. Ngira ngo ubonye ko bongeye kugaruka, ubundi bagafata Rugingo ndetse na Fabiola ndetse na n'uriya mushyitsi wari waje kubasura, nimba ari uriya uvukana na Nyirantambara, navuga ko ari umuvandimwe wa Nyirantambara ndetse na Fabiola. Ngira ngo nawe bamufashe baramuzirika, ndetse bazirikana wa muyobozi w'umudugudu, nubwo yagumaga kubakangisha ati: "Ndi umuyobozi w'umudugudu, muri kuzirika umuyobozi wanyu." Cyaza byari binasekeje. Abantu mwasetse nkanjye, byagira ngo mujye muri comment uvuga ati: "Twarasetse cyane." Kandi Kamade Nemere turabakunda cyane. Niba utabasha kwandika comment yawe, ntiwibagirwe gusigamo ama emoji y'umutima kugira ngo twike ko nawe ukunda Kamade ndetse na Emile. Nyamuneka nimba bivuze gutya, gerageza ubikore kugira ngo nyereke ko unkurikiye kandi turi kumwe 5 kuri 5. Nanjye ndushaho kwishima ndetse ndushaho kugira courage ndetse no gushaka ibindi bintu byinshi mbasha kuba nababwira, dore ko mu minsi mike yagiye kuba nabatungura cyane, ubundi nkabageza no filime Inzira y'Umusaraba ikinirwa, mukamenya byinshi cyane, ndetse mukamenya, mukareba ibikinwa, mukareba uko ikinwa, ndetse mukamenya n'intego nyamukuru y'iyi filime uko izarangira, ndetse n'ukuntu ibintu byose bizagira, ndetse nkabasha no kuba nakubwira amateka ya bamwe mu bakinnyi bakina ino filime, tukabasha kuba twabigira n'ubundi tukabaganiriza, tukagira ibyo tubibariza. Nyaboneka niba ni koko uri muri abo ngabo ukabasha kugira ngo umenye byinshi, nta kindi kintu usabwa, ni ikintu cyoroshye gusa, ni ugufata urutoki rwawe ukarumanura hasi kuri screen ya telefone yawe, ukareba ahantu handitse subscribe, ubundi ugakoza urutoki rwawe. Washaka kugira ngo ujye ubona buri video yose dushyizeho itona notification, ugahita ukandaho, ukahita ubona inzogera, ubundi ukayifungura, ugakanda kuri all, kugira ngo buri video yose dushyizeho ndetse na buri kiganiro cyose dushyizeho uzajye uhita ukibona mu ba mbere. Nyaboneka rero nanjye naje aha ngaha kugira ngo byinshi mwibaza kuri ino filime ziri umusaruro, ndetse byinshi mukomeje kugenda muyibazaho cyane, ubwo iyo filime irangiye ibintu byose mwibaza nageze aha ngaha ubundi mbasha kuba nabwira ati bigiye kuba byagenda gute. Nyaboneka rero namwe munshyigikire, munyereke urukundo rwanyu, munyereke ko turi kumwe, munyereke yuko mushaka kugira mujye mumenya ukuri kose, ndetse mushaka kugira mujye mumenya ukuntu bigiye kuba byagenda, kugira ngo amatsiko atazabahitana. Nyaboneka hari umuntu yigeze kugira amatsiko, simbabeshye, inkuru n'ibintu byabayeho, yigeze kugira amatsiko akora amakosa akomeye cyane, yigeze kugira amatsiko akora amabara. Nyaboneka yakoze amabara. Nanjye ndagira ngo utazakora amabara kubera amatsiko ufite, ugasanga ukoze ibidakorwa, ugasanga urabizize kubera kugira amatsiko. Aha hari umuntu wavuze ati: "Jya wumva bike umenye bike, ariko ntukagire amatsiko, kuko amatsiko ni mabi, amatsiko yakwicisha." Niba wavuze ati amatsiko arica, ujye umenya ko atakwica kuko wayagizeho, ubwo amatsiko ashobora kuba yagira kwiga kwicisha, ugasanga ukoze ibidakorwa. Niyo mpamvu nanjye navuze ati nyaboneka akangeze aha ngaha, naho kugira amatsiko azabice, musange ino filime nta bantu bakiri kuyireba. Anjye nzanga ubundi babwira ati aha ngaha bigiye kuba byagenda bite. Nta kundi rero, aha ngaha mama Iribagiza ikintu kijye kuba cyakurikiraho. Mama Iribagiza, Kamade ndetse Nemere bagiye kuba baza kumutwara, ubundi bagiye kuba bamwigwariza cyane yuko ndavuga ko dogiteri wavuye musaza wa Iribagiza Rurangirwa agihari, kandi n'umuti aracyawufite. Umuti cyangwa niyo atawufite, kuwukora ntabwo ari ibintu bya bikaze. Akeneye ko navuga ko iyi miti yose, ibi byose mugenda biba mwabonye ko na Iribagiza kugira ngo ahumuke, Kamarade ndetse na Emera aribo babigizemo uruhare, kandi kubigiramo uruhare ntabwo aribo bakora umuti, nta nubwo aribo bagira gutya bagakora uriya muti, ahubwo ni dogiteri ise wa Emile niwe ukora uriya muti, ubundi akabasha kuba yagira gutya akawuzana, akabasha kuba yavura mama Iribagiza, ndetse akabasha no kuba yavura Iribagiza. Ngira ngo mvuga kuri aha ngaha mama Iribagiza agiye kuba yabona umuti, ndetse Kamade na Emile bagiye kuza kumutwara, ubundi bakajya kuba bamwivurira, ndetse bagiye guhita noneho bakora agashyi, ndetse na Rugemwe nawe agiye gutangira gukurikirwa na polisi, cyane yuko na Rurangirwa nawe agiye kumera nkaho ahumutse amaso. Rurangirwa agiye kumera nkaho noneho ibintu byose atangiye kubibona neza cyane, yuko agiye kubona ko Rugemwe ashaka kuba yakwivugana umubyeyi we. Rero navuga ko Rurangirwa nawe yahita abona ko Rugemwe noneho nta bintu by'imikino natamushyira hasi, ubwo ari we barashyira hasi. Baravuga ati umwanzi wawe nimba umurasha ukamuhushwa, nyaboneka we ntakurasa ntago azagushwa. Navuga ko Rurangirwa natagira gutya ngo ibintu abihagurukire, atangire gukora iperereza kuri Rugemwe, Rugemwe ajyanwe mu rukiko, navuga ko birarangira n'ubundi Rugemwe ari we ubivuganye, cyane yuko mu ko na Rugemwe yavuze ati naho kugira ngo aranyivugane ngomba kumumanza mbere yuko amanza. Navuga ko iyo propaganda ubita Rugemwe afite yo kugira gutya akamanza umuntu mbere yuko amubanza ari nene kugira ngo akoreshe kugira ngo abashe kuba yashyira mama Iribagiza hasi. Nyabonye ko na Fabiola nawe yatangiye kuba yaroga. Mwabonye ko uburozi yahaye mama Iribagiza bumumereye nabi, ndetse nubwo navuga ko benshi mwishimiye, ndetse benshi mwishimiye Rugemwa, ndabizi ko ari benshi mudakunda Rugemwa, ndetse ari benshi murakazwa na Rugemwa. Gusa navuga ko uyu munsi noneho nabonye ko abantu mukunda Rugemwa, nabonye abantu mwereka urukundo Rugemwa, muvuga ati: "Rugemwa wakoze kuba wahamagariye mama Iribagiza, wakoze rwose kuba watabaye mama Iribagiza ukamufata ukamwakira." Gusa nubwo Rugemwa yagize gutya agahemukira mama Iribagiza, akamwicira umugabo ndetse akamugira umugore we, ntabwo yabikoze kubera akamwanzi, ahubwo yabikoze kuko amukunda. Gusa Rugemwa nta makosa yakoze kuba yaragize gutya akica umugabo wa mama Iribagiza. Nyaboneka umuntu natagukunda akakubwira ko atagushaka, ujye ubyakira. Sinzi niba mubona inyigisho ino filime igenda ibaho, ujye ubyakira uvuge ati bibaho, ntabwo ari ibintu bya danger. Nyaboneka rero. Navuga ko rero ahangaha ibintu bigiye kuba byaba ari uburyohe gusa ndetse igiye kuba yagera iryoshye cyane. Nta kindi kintu usabwa, nawe urakizi, kugira ngo ujye unkurikirana ndetse ubashe kuba wabona byinshi cyane, ndetse ubashe no kuba wamenya byinshi. Ese noneho kuri Isimbi ho bigiye kuba byagenda gute? Benshi mwakomeje kugenda mubimbaza muvuga ati: "Ese noneho Isimbi ibintu ukoze ni ibiki? Isimbi kudutengushye, Isimbi ukoze amakosa, Isimbi ndakwanze, Isimbi ndakurakariye." Mwinshi benshi niko mwavuze, ntabwo ari ibintu bahimbira, ahubwo ni mwe mwabyivugiye muvuga ati: "Isimbi turakurakariye, Isimbi uradutengushye, Isimbi ibintu ukoze ni ibiki?" Ubu si Isimbi baramutse bageze gutya bakagutera indi nda wabigenza gute? Ese Isimbi baramutse bakwanduje ibigwara wabigenza gute? Cyane ko mubizi ko muri ino minsi ibintu by'indwara za sida, imitezi ndetse n'ibindi bigwara byandurira mu mibonano mpuzabitsina, ngira ngo murabizi ko byose biharawe, se mbyite ngo iki? Murabizi ko bihari cyane, ndetse ari ibintu bikomeje kugenda bikura umunsi ku munsi, bikomeje kugenda bisakara muri bose. Rero navuga ko ushobora gusanga Isimbi niba atatwite, ushobora gusanga yararwaye bamwanduje nk'ibindi bigwara, kandi urabizi ko Isimbi aramutse atwite byaba ari agahinda mu kandi, byaba ari agahinda mu kandi yongere yafashe agahinda ke akagakuba inshuro ebyiri. Urumva ko yaba akoze ikosa rikomeye cyane, nubwo ashobora kuba yagize gutya akaryamana n'uyu mugabo agira ngo wenda ni ukugira ngo abashe kuba yabona umwana we, ugasanga n'uyu mugabo ntamuhaye umwana we, cyane ko benshi mubizi yuko shitani acuruza abana, ndetse acuruza abana b'impinja akajya kubagurisha hanze mu mahanga. Navuga ko uri umwana wa Isimbi. Isimbi nubwo yakoze ibi byose, kumubona ari ibintu bigoye cyane, ndetse kumubona ari urugamba rukomeye cyane, ndetse agomba no kuba yashikama akagwana, cyane yuko amaze no kubona ko n'umukobwa nawe yabwiye Isimbi ati: "Niba koko wamaze kuryamana n'uyu mugabo, niba wamaze kuryamana n'umugabo wa mukuru wanjye, menya yuko nanjye nindamuka nkoze ubushakashatsi bwanjye nkabimenya yuko mwaryamanye, ndahita ngukuramo ndetse sinzongera no kukwizera, ndetse urahita unatuvira ahangaha, kuko turahita tubona yuko utari umwizerwa." Gusa noneho bigiye kuba byagenda bite? Kanga babwiye Isimbi ati: "Nituramuka tumenye yuko waryamanye n'uriya mugabo, kweri uraba udutengushye cyane, kandi nanjye sinzongera kukwizeramo, kandi tuzahita tuva ahangaha ugende." Ese noneho Isimbi ari bwaze kubigenda gute? Ko navuga ko Isimbi isi igiye kuba yamuzengurukaho ndetse ikamufungiraho amafiri, cyane ko mwabonye ko Isimbi yatangiye kugenda yicuza, akavuga ati: "Kuba naragize gutya nkazana uyu mwana, kuba nanaze kuba namuha Cyusa, byose ni njyewe wabiteye, byose ni njyewe wabikoze." Ese noneho biraza kuba byagenda gute? Nawe amatsiko ni menshi, kandi nawe wabajwe na Isimbi. Gusa tegereza urebe bigiye kuba byakurikira, ndetse nkubwira yuko agace kagiye kuza karaza ari uburyohe, karaza ari umuriro, karaza ari mwoto mwoto. Nyaboneka rero nta kindi kintu usabwa, nawe urakizi, sinkikwibuza kuko nakikubwiye mbere. Niba utakibuka nubwo nyine wabyibagiwe, sinzi ibintu ufite mu mutwe wawe, gusa n'ibintu byoroshye cyane. Kandi nongere nkwibutse kugira ngo nkwereke yuko nifuza yuko utagomba kwibagirwa, ndetse ugomba guhora wibuka yuko kureba video yanjye ari uko ugomba gukanda subscribe, kugira ngo ukomeze kunyereka urukundo rwanjye, ukomeze kunyereka yuko nkurikirana gatanu ku kari, kugira nanjye ngeze nkugezaho ibyizewe, ndetse nkubwire ibigiye kuba byakora ibyo byose. Reka benshi muhora munshimira mumubwira ati: "Se watubwiye namba zawe za MoMo kugira ngo tubashe kuba twagutama akantu kutunezeza cyane, kutumara amatsiko, kutubwira ibigiye kuba byakurikira koko bikagaragara. Ubimenya gute? Bigenda gute kugira ngo ubimenye?" Ibyo byose ndetse n'ibindi byinshi munyibazaho cyane, dore ko ari benshi muhora mwibaza ati: "Se ko uyu muntu ibi natubwiye tubibona, ko yatubwiye ati bigiye kugenda gute, ko tubona bibayemo, abimenya gute? Ubundi bigenda gute? Iyo filime ayirebera he ngo natwe tuzajye tujya kuyireba? Ese isohokera he mbere yuko tuyibona twebwe? Isohokere ngo natwe tuzajye tujya kuyireba?" Gusa nta kindi kintu nakubwira usibye kukubwira ati ndakuraritse ku munsi w'ejo, nanjye ndi ready kuza kubabwira ukuntu bigiye kuba byagenda. N'abantu mubaza ati: "Se watwiyeretse kuri kamera ukabitubwira tukureba ko byaba ari ibintu byiza?" Nawe ndagira babwire ko mu minsi mikeya icyo kibazo ndi kugitekerezo, ndetse ndi kubasha no kuba nashaka kamera ndetse n'ama ring light amurika neza. Ufite inkunga yawe ushobora kuba wayimpa kugira ngo ndebe yuko nabona kamera imeze neza, ndetse nkabona na ring light, kugira ngo njye mbagezaho ibintu bigiye kuba byaba gatanu kuri gatanu. Ese none bigiye kuba byagenda bite? Kwanga navuga ko Iribagiza nawe agahinda kamwica, agahinda kamunezetse. Iribagiza yagize ibitekerezo byinshi, dore ko navuga ko Iribagiza yagize gutya akiyambaza Cyusa, abwira Cyusa ati: "Mbabarira umfashe, ndabizi ko wenda wandakariye, ndabizi ko utakinkunda, ariko mbabarira unyumve kandi umfashe ugire gutya umfashe, ndakwinginze." Ngira ngo ubonye ko hanga Iribagiza yatakamye ndetse agatakambira Cyusa. Gusa nubwo yatakambiye Cyusa, Cyusa nta mpuhwe na nkeya yaramufite. Ese noneho bigiye kugenda gute? Cyusa ibyo ko bikomeje kugenda birambirana, kandi benshi mukomeje kugenda murakarira Cyusa, bigiye kuba byagenda bite? Mbabwira ko mbakunda cyane kandi bakoza ku mutima, mbabwira ko ngiye kugaruka mbabwira ibigiye kuba byakurikiraho kuri Cyusa. Ciao ciao.